Ndi mu mujishi sinzata igiti, genda urota mu nzozi ngakanguka ndwubaka, kuko kuba imfura birambereye, ngira ngo namwe mwabibonye. Muraho neza, nitwa Uwababyeyi Viviane, nejejwe cyane no kubana namwe muri iki gitaramo cyo kuramya no guhimbaza Imana kubw'imirimo itangaje yakoreye u Rwanda n'Abanyarwanda. Mu gisigo nise u Rwanda rwambaye Imana. Mureke dutarame rero. U Rwanda rwambaye Imana, rwambutse inyanja ibihumbi, ururinze konda ruranda, ururinze urwiruru umwero mwimanyi. Inyegamo yawe ni ntayegayezwa, irebera iherezo mu itangiriro, iyaduhaye ikaduheta, itaranto tukayigenza, sinambira kibirera niyubahirwe muri iki cyanya. Twakumvaga mu mateka tukagutekereza nk'utaha kure, aho utahiye muri twe ugatura, ukatuvura umwaka twatewe na wa mwaka. Turaha muri nzi tugushima uyu mwaka ndetse n'indi gihumbi y'ahahise hacu, cyane iyo dukebutse mu myaka 30 ishize u Rwanda ari igihugunda, nta byera, nta gasambu gasa, nta cyizere, imitima ya benshi yararwaye umwijima. None Mana dore aho ugeze utwatsa, ineza yawe ibonwa bukeye, bwakwira ikagwira, maze n'amahanga akatumenya. Tukicinya icyara tugushima, ababaca mu bacu bagacinya n'akadiho, tuti niwe wabaye mukura buhoro u Rwanda n'urwawe rwambaye Imana. Twambuye injamba dufite ijambo, duhamya ko wirirwa ukanaharara, ntihanakurambira ugana aho ushaka, nushaka uhahama abagushaka bahagusange. Ikizibakanwa twatewe cyaratsiritswe twumva icyanga, wa musare washyize ku isonga ntiyaririmba harabarira, twarafatanyije ubahazira iheza niho duhagaze Mana. Turacyagushima n'abo bose bamugaragiye, akaba akidutwaye uko ubishaka, burya umuyobozi mwiza ni wowe umugena. Iyo mfura nkunda cyane yijya inama, naryo nishimwe nkugomba Mana, kuko u Rwanda rwambaye Imana, njye nabivuga nkanabisubira. Uru Rwanda rufite ishya n'amashyi, amashyi ishyirwe juru urayakomewe, wowe ni umwana wawe watwihaye ngo atwiyoborere, maze twabamwitoreye tukicinya icyara tuti vrema. Tujya gutora dusize duteretse, tugataha kubw'umutekano dutarama mu gihe abandi baba bataruka. Waciye iteka ko nta terabwoba i Rwanda, ayo waduhaye afite gitereka, ntazabogoka uhora utugoboka. Na cya cyago ngo ni mabaga ndetse n'ibindi kigenzi cyabyo, Mana waradushoboze turagihashya Nyagasani. Nirya stade urora idashira irora ndetse n'ibindi bikorwa muri rusange ni ikimenyetso cy'ibihambaye uzaduha ejo. Nyiribihe wowe urebera mu gihe kandi ukabaha iteka, ukomeze ube mu hazaza hacu nk'uko wabaye mu hashize. Uwiteka yadukoreye ibikomeye natwe turishima, muri muririmbira ishimwe mwabakunzi be mwe muvuga izina rye ryera. Uri Imana isohoza amasezerano, warangiza uti nzagendana nawe ahataringaniye mparinganize. Ibyo yarabikoze, turi ubuhamya bugenda. Iti nuca mu mazi ntazagutembana, nuca mu muriro waka ntacyo uzagutwara, udutwaye udutwikira turakwemera pa. Amahirwe wahaye umwana w'umukobwa, nanjye nkaba mpagaze imbere nta mpagarara n'impamo yose, jyewe navuga ko uru Rwanda rwambaye Imana. Uhoraho, u Rwanda warubereye Imana, narwo rukubera urugo rwaguka, maze amashuri nyogokuru atize nzayanyanyagira nasoze. Ubu se njyewe hari icyo mbaye? N'impamo yose u Rwanda rwambaye Imana. Uru Rwanda rukeye ku kigero nk'iki ruzagukeza kugeza kera, wowe uhera ku bikenewe ugakenura. Nyamara kandi icyanga cy'iterambere turagihorana, ukomeze uhire imirimo y'amaboko yacu, iyi mishinga uyibera umushorera, uri Imana twikomejeho. Ariko si ubundi Mana wananirwa kubaka iwawe ariho utaha, watuma duterwa se ukabona ibyawe bisenywa. Igisubizo cyawe Mana ndakizi, nidutuze ntiwabyemera. Njya numva bavuga ngo uhagarikiwe n'ingwa aravoma, nkibaza twe duhagarikiwe nawe Mana, ubwo nyine twe turavomesha. Kandi biranagaragara rwose aya mahoro duha turenzaho n'abandi tukayabaha, nako n'ababandi bakubwira. Nta mpaka muyobozi mwiza ajya imbere turakurikira, tegeka turabikomeza, vuga dutume biba. Mana nziza uri umuremyi twikomejeho, ngewe nkuziritse ku mutima wanjye, maze uru Rwanda rwizerwe, rwisungwe, rwiganwe, rwigire, rwigenge, rwishime, rwambare ruberwe nk'uko bikwiye, rutinywe cyane igisumba rukundwe. Murakagira Imana.